Uhanganye n'iriya bica. Uwuhe? Iriya ndaya mwawe muri kumwe, uzi ko natayibonye. Ya. None se njyewe nahageze? Ambaye nga nyagasani Jimmy zo kamamagari kunshaka hiki mw'uyu mugoroba. Ndegereje cameraman ngo azabashe kuba yamfatira udushoti two gushyira kuri TikTok. Yego Jimmy zo, ndi hehe? Ndi muri ka gashyamba ko ruguru y'umuhanda dukunda gufatiraho utuvideo two gushyira kuri TikTok ndetse na YouTube tw'udushoti. Nawe niho uri? Hehe, vayo inde, vayo. Wamubonye inde se? Wamubonye? Mani, bimeze bite? We. Eh? Umugore aranyishe. Eh? Umugore aranyishe. Umugore arakwishe? Aranyishe. Wa mugore w'urubavu rutoya uzajya ejo bundi akwishe? Aramfashe, araza ahita amfata, aramfashe. Aragufashe? Ii. Aragufashe? Aramfashe. Ubu ngo waba ugiye kubona ko yanangezeho. Ko nawe ndi kubona se, aragufasha ari he? Aramfashe, ariko wamfashije. Eh? Wamfashije akamfasha. Agufashe se, agufashe? Ii, dore araje aramfashe. Umva Jimmy Zuru, umusitari wana kuri YouTube ya Jimmy Zo Empire, abantu benshi baragukurikira. Rero kujya kubona ukabona uraje wasabye ibyo bintu byafashe. Kandi ngira inama y'ukuntu mbigenza. Nase agufasha ukora iki? None se aramfashe. Arakwiba? Yego mwana, wowe urukunze Teresa, wowe aramfashe, araje asanga ndyamanye na Kararisa hariya hirya mu ntuza, mu bisheke byo kwa ntuza kwa Gakwaye, afatanye na Kararisa. Ndi kugira. Nase ibyo ni ibintu bya danger, mubwira ko atari wowe. Aramfashe nyine, ngire gute? Umva Jimmy Zo, ikintu nakubwira, ndeka amatwi nyumve neza. Aramfashe. Aho nakugeraho umubwire ko atari wowe, nakubwira ati nakwiboneye, umubwire ko atari wowe. Ibyo ngibyo birabaye. Kandi yambonye. Nyine mubwire ko atari wowe. Umva sha, ngo mbwire ko atari wowe? Mubwire ko atari wowe. Kandi Yana. yambonye, mbwira icyo nkora. Mubwire ko atari wowe. Ntabwo ubuze ameze nabi. None yanyirukankanye ikintu afite kirangana gutya, yaragiye kukinkubita, mpita nirukanka mba ndamusize. Nuramuka umubwiye ko ari wowe, arahita akigukubita. Ese wamfashe? Si cyiza rero, mubwire ko atari wowe. Mubwiye ko atari njye kandi yambonye. Mubwire ko atari wowe. Yamfashe yego. We yamfashe. Ubu ngubu ntabwo agufite. Bigenza gute ko? Umva Jimmy, kamubwire wowe, mubwire ko atari wowe. Nakubwira ati nakubonye ugeramanye na runaka, umubwire ati wowe si Eh, kandi yambonye mbireba. Mubwire ati si wowe, aragira ngo ari kurote. Eh, ndabimuhakanira ariko arabimbwiza ikintu namwita. Uzi ikintu nakubwira muri aka kanya? Izi ni inshuti yawe, ntabwo naguhisha. Nuramuka umubwiye ko ari wowe, do arayakata. None se ubwo ntayakata ubwo? Reka nkubwire rero. Wamubwire ko atari Iyo wowe. nama yawe ntabwo mbizi nimba iracamo, ndaje mubwire ko atari njyewe. Mubwire ko atari wowe. Eh. None nzi kuko sinakubonye ngo ujyame nyina, si kwa kundi baza bikarakasa ngo none se ngo sinakubonye ngo ujya azunguza ubutafari afite n'urubavu ruti. Mubwire ati si wowe. Mubwire ati wowe sinjye. Umugore wanjye uramuzi. Mubwire ati njyewe nari nigiye kwifatira videwo. Wowe uri kwivugishwa gutyo uramuzi? Ndakubwira ngo ni inkuba, ni inkuba. Sikaga nakose ntabwo nasenya umugore, ariko umubwire ko atariwe, ntacyo agutwara. Ni inkuba. Uraho ngaho, ngendaje, reba umugore wawe ngo uriya araje. Eh. Oya, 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 garuka, garuka, umbwire ntabwo ari njye, mbwira. Iwe, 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 ntabwo ari njye, sinabivuze, ntabwo ari njye. Ntabwo ari wowe iki? Eh? Ntabwo ari wowe. Ntabwo ari njye wari uryamye, ntabwo ari njye. Ushatse ejo bundi umbeshya ko unkunda njyenyine, none utangiye kwirwa uzenga mu bundi bubici. Oya, byari impanuka, ntabwo ari njyewe. Nyenyike. Ntabwo ari njye. Impanuka se niyo yakujyanye mu ndaya? Nanjye nasanze ndi hano, ariko ntabwo Uri uri hano uhakora iki? Uhakora iki? Ntabwo nari ndi kwihatira ibirayi. Se wagarutse ukambwira. None kiranesha umutwe gusa. Eh? None se ntabwo ari njyewe, ni ukuri ntabwo ari njyewe. Ah, urajya he? Urajya he? Ntabwo yari Ntabwo ari wowe. njyewe. Ntabwo ari wowe nsanganye n'iriya bici. Uwuhe? Iriya ndaya mwawe muri kumwe, uzi ko natayibonye. Ya. None se njyewe nahageze? Wambabariye. Uravuga neza, ntabwo ari wowe niboneye hariya uri kumwe n'iriya ndaya. Waza Ari wowe. ukamubwira, mana we. Avuga Yagiye. avuga ibiki? Avuga ibiki? None ntabwo yari njyewe. Nabiboneye neza. None se wa mukobwa k'agakwaya wabonye hariya aryamye, nanjye naciyeho ndi kugenda nza hano mba ndamubonye. Wabwiwe n'iki ko ari we mutari muri kumwe wowe? Nari ndimo ndaza ndi kureba inshuti yanjye. Nengeye keye cyanjye, ntabwo se mwari muri kumwe? Mana we, uwo nguwo ntabwo mbizi, ntabwo ari njye. Njyewe naje hano kare, ubwo wabonye undi yambaye nkanjye. Mana we, mana, akaba tuzapfa nabi. Yambaye nkawe. Mana we, use biriya bintu bishitani nabikora njyewe, nabishobora? Mana, uko Wabwiwe n'iki ko ari we? Wabwiwe n'iki ko ari we ugaramye hariya? Ugaramye, namunyuzeho gutya aranyikanga, nawe aba arirutse, nayo ndimo ndaza hano. Yakwikanze se wowe wagwaga he? Mana Wagwaga he? Ntabwo ari wowe mwari muri kumwe? Uwo ukinisha uramuzi? Mana we, Uwo ukinisha uramuzira? Uranyicira we. Nyenyikira we, umva, reka nkubwize ukuri. Uza kundeba wambwiraga yuko ari njyewe ukunda njyenyine. Wambwiye ko umutima ufite wowe ubwawe ari uwanjye njyenyine. Ari uwawe. None utangiye kuwuzengesha mu zindi ndaya. Kanze nkubage rero, ntware n'igihaha, wenda nibwo uzamenya neza ko ari njyewe ukunda, ugomba gukunda njyenyine. Oya, no.